twirukanse tugiye muri Iran. Iran ikoze ikintu kimeze nko gufunga inzira yitwa Strait of Hormuz. Iyi ngiyi ni inzira inyuramo amato yose, ariko ya buri muntu wese ushobora kuba ari muri izi nyanja zitandukanye z'aba Mediterranean, Indian Ocean cyangwa se Oman Ocean. Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu, tukaba tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru. Kandi ni kenshi tubabwira yuko niba hari ubwa mbere uhageze hano kuri RwandapaparazziTV ugomba guhita dukubita subscribe noneho tukajyana mu makuru atari kivombe. Niba waramaze kudukubita subscribe, Imana iguhe umugisha, ubwo nawe uri muri bamwe tubana umunsi ku wundi. Tugiye kwihuta cyane tujye mu makuru atari ivumbi tuba tubazanira umunsi ku wundi. Twirukanse tugiye muri Iran. Iran ikoze ikintu kimeze nko gufunga inzira yitwa Strait of Hormuz. Iyi ngiyi ni inzira inyuramo amato yose, ariko ya buri muntu wese ushobora kuba ari muri izi nyanja zitandukanye z'aba Mediterranean, Indian Ocean cyangwa se Oman Ocean. Aha hose haba harimo inzira z'abandi bantu bashobora gukoresha mu gihe baba bagerageje kwerekuza muri ano mazi. Rero kubera imyitozo karundura abanya-Iran barimo barakorera mu mazi, ntabwo bigeze bagerageza guha agaciro amato yose atambuka muri izi nyanja, ahubwo bakoze ikintu cyitwa gufunga burundu bafungishije amato yabo karundura. Noneho babariyo bafungisha izi nzira zisanzwe zinyuramo amato y'abandi bantu cyangwa se mu bindi bihugu byanyura aho ngaho. Ni ukuvuga ngo Strait of Hormuz ubundi ni inzira imwe gusa inyura muri ayo mazi, ariko cyane cyane abadafite nyirayo. Ni ukuvuga ngo ni nk'inzira UN iba yarashizeho kugira ngo buri muntu wese ufite ubwato abashobora kuba yabuhanyuza, mbese bari inzira nyabagendwa. Aha rero ahangaha niho umunya-Iran afashe aragenda afungisha izi nzira zose. Amaze kuzifunga kubera imyitozo karundura bafite y'amato, barimo barakora ikintu cyitwa training zidasanzwe. Hejuru y'aho bari gukorera hari amacopa atagira ukuntu angana cyangwa za kajugujugu kato bariko tuzivuga, nazo zirimo zirakora ikintu cyitwa security. Kubera ko ejo bundi ubwo bakoraga imyitozo, nigeze mbakubita inkuru mbere ku kuntu bari bari mu myitozo, amadroni araza ahita abazengereza ndetse n'abarasa sana bimwe mu byombo byabo byari birahunga. Ubu rero imyitozo bari gukora karundura barimo barayikora amato yaba ari mu nyanja, hanyuma izi ndege za kajugujugu arizo zirimo zirabakorera ikintu cyo gucunga umutekano. Kubera ko ejo bundi bagize ikintu kimeze nk'igihunga n'ubwoba ubwo bari bari mu myitozo drone batamenye aho zaturutse, zihita ziza kubagabaho ibitero ndetse ibyuma byabo bakoreshaga bimwe drone ziranabirasa. Ubu rero niyo mpamvu batigeze bashaka amato yose aca mu nzira barimo, ahubwo bahisemo kuzana ibyato karundura barabizana babifungisha izi nzira. United States of America imaze kubimenya nibwo yahise icisha itangazo byihuse cyane, irimo iragerageza guha gasopo Iran, irababwira iti nimufungure inzira ku mahoro, nimufungure inzira ku mahoro. Murumva, iyi ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuyeyo iravuga iti turababwiye nimufungure inzira mu mahoro, nta bindi bintu byinshi cyangwa integuza zindi tugerageza kubasaba, mufungure inzira amato yandi yo mu bindi bihugu akomeze anyure muri izo nzira, mugende mukorere ama training yanyu ahandi, ariko mutafunze inzira zo mu nyanja za nyabagendwa. Ibi ngibi rero mu Iran nibyo yabonye ko umunyamerika arimo kumu
kumuzanaho ibintu by'igikabyo no kumukangakanga ahubwo bahita banga kubikorera icyo ngicyo noneho bahita amahubwo gukomeza imyitozo yabo izi nzira z'igifunze ni ukuvuga ngo umunyamerika we yashatse gukoresha igitugu kanga umunya-Iran ngo afungure inzira noneho ubundi ngo babashe aba ayandi mato abashe kugenda ariko wibuke ko Iran nubwo ibingibi yabikoraga yabikoze na ibizi neza kiri gukora amafuti nibwo rero na Amerika yavuyeyo ndetse n'Ubwongereza bose bavayo bari kubwira Iran ko byanze bikunze bayihaye amasaha 75 gusa kuba bamaze gufungura izi nzira byanze bikunze batazifungura ngo bategereze kiri buze gukurikira gusa ibingibi Iran nubwo yabyumvise barimo bagerageza kubabwira ibyo byose ngo bafungure inzira Iran yavuniye ibiti mu matwi iricecekera ikora training zayo amato karundura bariyo batambitse mu nzira zisanzwe zizanya bagendwa n'abandi n'ayandi mato mpaka mato n'ubu ngubu twari turi gusoma makuru ntabwo ayandi mato ntabwo yabashaga kuba yarona atambukira kubera ko inzira bari bazifungishije amato yabo ya military ndetse n'ayandi ya gisirikare manini ariyo adashobora kubona inzira zo banyuramo bari mu kwerekeza ahandi leta zuzo umwe za Amerika n'Ubwongereza bahise batanga amasaha 72 yo kuba Iran yafunguye izi nzira zo ku mazi ndetse ibindi bihugu nabyo bigakoresha izi nzira biri kwigira muri gahunda zabo Iran yo yakomeje ivuga ko iri mu myitozo y'igihe gitoya nibamara kuyikora inzira baraza guhita bazifungura hano rero niho habaye nk'agasibaniro guterana amagambo Iran nayo ivuga iti twebwe turabanza dukora imyitozo yacu tuyirangize tubone gutanga umwanya ngayo nguko rero nyirango murabyumva impumeko zikomeje kuba ziri ku isi bari ibintu byagatera nzamba guhangana umwe atundusha imbaraga ndi nta mbaraga andusha ngayo nguko rero ndibaza ari ibyo ngibyo twari tubashije gutahura hano mu gihugu cya Iran ku bushyamirane bwa leta zuzu umwe za Amerika ndetse na Iran bayibwira yuko bayihaye amasaha 72 kuba bamaze gufungura izi nzira zinyura mu amato y'abandi bareka ibiyaga bigari uyu mutwe washimiye abakomeje gushaka ko amahoro abaho ariko kandi bikajya bikomeza kudindizwa cyane na FRDC nabo bafatanyije M23 yakunze gushira cyane FRDC gufatanya na FDLR kugira ngo bakomeje guhangana babatiza imbaraga ariko Kinshasa ikabihakana ikavuga ko hagataho ikabihakana ivuga ko umutwa M23 wa FDLR utajya ubafasha ndetse no kugeza n'ubu bakomeza babihakana imirwano yo irakomeje nk'uko twakomeje kubibabwira nta kirahinduka baracyasakiranye impande zose barimo bagigirana ndetse mu kugaragara ko imirwano igikomeye cyane irimo irabera hafi cyane neza n'uyu musozi wa Nyiragongo mu nkengero zawo niko bimeze bikaba hari andi makuru rero nayo avugwa kuri drone zahawe M23 ngo yarazakiriye ikaba nanone ikomeje kugenda isa naho inazohereza mu makuru n'abahaye yandi yewe namenye umuceri mbabwira hizi drone zaturutse ariko hari amakuru yandi aturuka muri Republika ya Demokarasi ya Congo aravuga ko ku mutwa M23 watangiye kwifashisha drone muri zimwe yahawe n'ibihugu byo hanze ndetse bo bakugeje dikanya aho buzaturutse ariko umuceri w'ukuri zavuye muri Iran icyo tutamenye niba ari inkunga cyangwa se izi drone zikaba zibarazihawe mu buryo bw'imfashanyo ibi nibyo tutaraba kumenya neza nabyo nitumemenye tumaze kubitohoza tugomba guhita byanze bikunze tubibamenyesha drone ebyiri z'uyu mutwe biravugwa ko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu zabonwe ahitwa Pena muri Rucuru ariko bataramenya neza inkomoko z'izi drone ariko abandi nabo bakaba barimo babikekeranya nk'uko birimo biragaragara mu bitangazamakuru byinshi byo muri Congo aho muri Rucuru kuva ku cyumweru gishize
kuri hari kubera imirwano hagati y'uriya mutwe wa M23 n'ingabo za FARDC imirwano yamaze kugera muri territoire ya Nyiragongo. Aha ngaho rwose rurimo rurambikana, nta buramenya neza niba iyi territoire ya Nyiragongo nayo iza kuhita yegukana na M23, iyo kaga gakomeye cyane. Baramutse bimbegukanye ahantu byanze bikunze umujyi wa Goma uraba uri kugerwa amajanja. Ni imirwano yanakomereje mu gitondo cy'uyu munsi, ndetse bivugwa ko ari uri kubera mu birometero hafi 18. Urumva ko barushaho kugenda basatira Igoma. M23 kugeza ubu ntacyo ibitangazaho kugira ngo ibe yabasha kutangaza neza by'ukuri ahantu bahagaze niba bashaka gufata uyu mujyi wa Goma cyangwa se bashaka kubakanga yenda bakabigiza inyuma. Nta washobora nta kintu baraba kubivugaho, barakomeza barwana basonga mbere gusa. Dusubiye gato kuri drone, M23 kugeza ubu nta kitangaza neza kugiye kubivugwa yuko izi drone zaba zaravuye mu gihugu cya Iran. Baragerageza kubihisha, nta kintu na kimwe baragerageza kubitangaza. Ariko kandi UNESCO mu minsi yashize yatangaje ko uyu mutwe utunze ibikoresho bikomeye cyane, ngo bishobora no kuba biruta iby'ingabo zo muri Congo. Ese birashoboka ko babarusha ibikoresho? Nta wamenya, yenda wasanga bafite ubundi bufasha bukomeye cyane. Gusa ayo ni amakuru nanone akomeza gutangazwa na Moscow. Kongo Kinshasa imaze igihe itunga agatoki nanone u Rwanda, igakomeje abo itahwema kuvuga yuko uyu mutwe ushyigikiwe cyane cyane na Leta y'u Rwanda. Ariko kandi Leta y'u Rwanda ibingibi yari iteye utwatsi, igakomeza ivuga ko nta hantu ihuriye n'uyu mutwe. Kandi nabo ubwabo barabyihakaniye, bavuga yuko habe n'urushinge ndetse n'ikirahuri cy'amazi n'amazi ya Nile cyangwa y'Inyange ntayo baraboherereza, ndetse bakakomeza bavuga yuko ahubwo bo bibaza aho imbunda ziva, bakiyibageza ko bari kurwana n'abasirikare babo, kenshi aribo bagenda batakaza imbunda zabo. M23 ikaba izisakiriye gutyo, yamara kuzifata ubwo bagatangira kuvuga ngo zavuye muri Leta y'u Rwanda, kandi aribo baba bagiye bazitakaza mu mirwano baba bahuriyemo. Ndetse nanone M23 ivuga ko intwari ikoresha zituruka cyane cyane nanone ahantu hamwe gusa ku ngabo z'Abanyekongo, wasanga arizo babaha kuza kurwana, baza kurwana bakazibatesha bagahita bazifatiraho nga. Ati twebwe kuva kuva kera muri 2013 ubwo batsindwaga urugamba bagahunga, hari imbunda zigurishwa n'ingabo za Kongo zikabikarangira zamaze kugaruka mu mutwe wa M23, aho mushakishiriza aho ibi bikoreshaho bituruka. Bababwije ukuri, bababwira ko ziva mu mutwe, ziva mu basirikare bonyine ba Kongo zikagera muhano muri M23. Ngayo nguko rero, reka nanone tujye mu yandi makuru turebe noneho dusimukireho gato ku Burayi, turebe naho ukuntu bimeze. Uwiteka guhezagire.